Papa să va. Să va. Hanyuma mwaje gusanga buri bangahe? Imibare byo kubara abavandimwe byo cyaje bite? Kwa tuje ari mu rugo ko nta kibazo gihari. Akoso nago mwizini rwambara. Abagabo ni bangahe, abagore ni bangahe? Nta kibazo cy'inebe twebwe twanahagara. Nta kibazo. Okay, nimba mwarushye rero nimwicara aho ngaho. None ko mutari kumereza karibu. None se muri abashitsi cyangwa muje mu Rwanda? Akundaho mu rw'umwana. Muri abashitsi cyangwa muje ku Rwanda? Reka tubigende mu gakeye. Yego, tugende mu gakeye. Ni iki kibazo cyabaye? Ndashaka kubaza ngo muri bangahe? Hasi umuntu barabashitsi. Okay. Okay, ubwo nari barabashitsi reka nze ndebe. Ko si ibyo bihatsi cyaho. Ibyo ni ibikida. Ibyo bihatsi cy'ibyo kubara abantu. Ariko hari igihe baba bagira ngo ibyicaro bitaba bikenda. Ariko se baba bikenda inde waje gusegera intebe. Hanyuma muze. Ni ko musore. Zama icyo gitoki ndebe. Kese tubire. Tubidot izo bidozi rimwe iki? Amasaka ya Kinyarwanda yego rata. Hanyuma muzanye n'amazi. Hana ina kabuni ku rwabo. Ariko ni mu mwihore. Aka kahe? Ibyo uruhembo barira hanze kubera iki? Okay. Tubwirire bene urugo barahari twinjire. Tubanye muri imbe uko twinjire. Ariko ubundi kuki Ibyo twirijemo n'ubwishyo gore guhita yigutesha umutwe ariko yiko ngo reka banza hamagare cyangwa se ko numva ari guhita yiko. Okay, twumvikane rero. Ni muje guhemba? Tuje guhemba. Okay, niba muje guhemba rero hari condition bamaye mugiye kugenderaho mwese. Ngo guhita yiko. Ese yakwizi. Yakwizi. Okay, niba ushaka kubyumva sawara mutuze. Mutuze mu nyumva. Bo, niba muje guhemba rero mugiye kwinjira. Ariko condition ya mbere discipline
mu ndege this ikindi cyakabiri ako se ubwo uri kumva wowe nyuma uri kumva condition ikindi cyakabiri nta bintu bya kuza muririmba ngo muteze urusa kwahangana tuje kuvuza impundu z'umwana ibyo no muje uratubuza kuvuga hano tuje gushingura wowe cyo njye kuvuga iwanyu wewe njye kuvuga iwanyu icyakabiri icyakabiri indi condition ya kabiri harabanza hinjire abafite ibyo bafite abaje n'amaguru kandi mwe murinjira he kuki kuri parudo abaje n'amaguru mwe murinjira ku muwe uratrebye so banuka subaje n'amaguru ariko ubundi ndi kuvuga nani ndo bakuriye nago mugira umuntu bakuriye mwe we muze so bakuriye condition wazumvise Nimba kondisi wazumvise karibu uretse gatoya uretse gatoya Niba ibyo bintu wabyumvikanye n'ababosi bawe natwe turafata umwanzuro Okay Niba kondisi mbahaye muzanze mukorere ubundi urumva yamazi hano nago dufite inka tugiye kugaburira amazi urumva nubwo butoki ubwo bwa bumagaye musubire ku kondisi Ni ku muryango mugari nazanye yinjire kuri condition ye ntabwo dusakuza da ni karibu ni karibu ngaho mutambuke mbere nyiragitari ihangana igikorwa cyatuzanye tukirangiza ihangana singa ariko se muriya mukecura menye ngegera te uriya menye ngegera te oyo uriya mubyara kubyara arakubyaye mutambuke ihangana ihangana Ariko shawa mugabo urugo ruba yaro rugo Sava nibe nagomba kuzabimenya urugo barimo nge mfite namatsi abahari We condition ukirenga condition zatangiye ucece Muninjire ariko akakaboyi wagira ngo karye ubugoro Ako se nguwe ariko shawa Ariko ngubu imana igwe amafaranga twashyira Waje ukasimburwa akora se ko ntuzo wangirisha Umva di abananutse bagende bicana Madede Haguruka Icara didasiyene muri rane murakwirwamo. Bara babona ho bicara muvane magara aha ngaha. Reba Tanazie tana. Icara nadativa. Ako se mana nya. Mana nya gasana. Ubwo rano kwiye kwicara mu nebe urumwe se? Yeah. Hako nyoma y'ikintu cyose n'abwo icara bamaho. Ubwo kandi abagufi bari kuza imbere ubwo nabo ari kuburi imbere wewe. Mire neza. Bravo, bravo. Ni mwanwe di. Bayashimye igikomo. Bamize mutese. Turakomeye. Mhm. Ndabona n'ukuri mwitabiri. Mwaje guhemba. Ariko turabona tasaba gutaka. Cyakoze wenda. Hatungiyaza yaza kubyutsa byo twaza kubikoresha yemwe nokuri mwagerageje ariko se tubijyane ibira bizamure bizamure mfashiriza mano munjanire nsabima ako mwikoreda ariko agenda abandi bazaza kuri tubizamuka Oya, nizo fanta na byeri. Ibigori twijyana nabyo. Ibyo bigori se ko mbona wajya bikomeze nde washaka kubirya. Pasava ntiyanagishobora. Byihorere. Zamura izo fanta n'icyo gitoki. Muze. Oya bica hano mu gikasi. Muze. Cyangwa hari kurajya muzaguza mu nzu n'ibyo byondo zariye nkoko muze. Niyo nkoko izamura. N'icyo gitoki z'igitwa. Kumani. Se mwaje guhemba muzana n'amazi. Ubuse mwabonaga mu rugo rwa papa Sava n'amazi tugira ku mana yanjye ariko mwasaga neza ni ukuri ubuse ninde waje ubayoboye ntabwo mureba se wowe muze umwana wawe usigaye wirengagiza koko ni wowe se ntabwo kwa bwanwa
Paste namwe mwaza. Twaje nyine uko turebe uko. Twari tuje nyine. Kuri gahunda namwe muzi. Twari tuje, twari twabateguje ariko. Mwamwaduteguje. Ariko ngira ngo niba nzibuka neza nari narabibabwiye yuko guhemba byabereye kwa muganga. Sinzi impamvu mwapanze uyu munsi mugahaha mukaza guhemba kandi narabwiye ko byarangiriye kwa muganga. Nyuma yo kwa muganga nta bindi bihembo turi kwakira. Ariko muri umuryango wacu mwasava. Umuco wa Kinyarwanda ni nk'umuryango wacu. Guhemba se ahubwo birarangira. Ibyo bijya birabiteguye. Rero twebwe buri rugo rugira imico yarwo. Twebwe guhemba byabereye kwa muganga byaranarangiye. Mabuja nayo amazi tuyazamukane. Ayo mazi yihorere. Ibyo bindi aho harimo iki? Ni ikigage n'ubushera. Banza rubusha ni nzago nibigaje. Okay. Zani ibikombo bahe ibi baravano bishize nibyo bari bo. Ariko se ndi kinyarase. Igitoki cyo kijyane. Biriya bigori muraza kubisubiza yo nta kibazo. None se ese dafi aho harimo iki aho ngaho? Harimo nkarimo imbuto z'umuceri, y'umuceri. Ni basmati se? Uwo ntacyo mwaza kuwusubizayo. Wowe se ufitemo iki Suza? Mfitemo pamperisi y'umwana. Ubwo se niyo mu buhe bwo? Ariko dore gukira mu abana. Oya ntacyo didasene se sienda kubyaye. Nani si didasene arabyaye ejo bundi. Didasene arabyaye waza kuyimumpera nta kibazo. Dati ako gaseke se wowe karimi iki? Yewe. Karimi ibishyimbo byiza bya mutiki. Ni byiza rwose. Mutiki se mwaye kuye ko ntaho wapfa kuyibona ari ukuyituma ku. Baragerageje. Kidoma, wowe se ufite miki? Harimo amasaka yo gusera igikoma umwana. Amasaka? Igikoma umwana wanjye amasaka? Sorry. Okay. Wowe se ko mbona wagira ngo wafunze iyi ni kado nyine y'umwana se wajya guhemba nta kado y'umwana none se ko mutigeze mumbaza icyo umwana wanjye nashema kumwambika ubwo nk'umuryango mwatekereje kumuha iki ese cy'ingenzi si kado y'umwana ni ngombwa ngo tukubwire ibyo twamufungiye twari twabigize kado mama ubwo mwakire mwiyaranje Abasaza b'imbere bahe abandi barajya bagenda bisukira ntacyo. Abazi kubipfundura ubwo muri ariko umutima kitse koko pe nayo bikombe. Ntabwo ducuba mugira. Buteretse hasi muri mwiyaranje. Muraza kwiyaranje nta kibazo si bihari se? Birahari nta kibazo. Gift rero mwari mwafungiye umwana nawe ndumva mwayeha didasien. Nayo muyimere didasiyene. Didasiyene niwe twaje guhemba. Didasiyene tutamubwira. Didasiyene ntabwo mwangishije inama. Mwapanze kunsura ntimwambaza ariko nababwiye ko guhemba byarangiriye kwa. Ariko n'amasogisi meza cyane. Ariko mwafunzwe n'ibyo mwatabanje kubireba. Oya amakuru digidi muraza kwihangana. Amakuru kuba nayamenya cyangwa ntayamenya nta muntu wigeze ampamagara ngo ambwire ngo tuzaza kugwema ngo muhakane cyangwa mwemere. Ibintu byapanzwe byose ntabwo uri ku rubuga. Njye ntabwo ndi ku rubuga. Kuko na telefone yanjye ntayo mfite ubu ngubu. Ubwo rero ni ukuri mwakoze kuza kuduhemba ntabwo mutagize. Ariko papa Sava nk'uyu rugo yari abizi mwikwirirwamo. Atabimenya se twabimumenyesha. None se bateye zino ntebe batazi ko hari amashyi. None se ntibabana mu rugo. Urumva yabiyoboye. Mama Sava arabizi. Ntabwo nkwiye kujya impaka nawe hano ni iwanjye. Hano ni iwanjye si byo? Ihangane rero. Ihangane uceceke. Icyo kibazo ni njye kireba ntabwo ari wowe. Si byo? Okay, tworoherane. Mu magambo make nari ndi kubabwira mwakoze kudusura ariko simbirukanye kuko haracyari ubushora n'ibigage mwazanye mugomba gusiga bishize ahubwo mutsa Imana yamfasha gatangira akabahereza kugira ngo ariko nimubifate nabi. Tubifate neza. None se mama Sava wenda ibyo mwashimye twazanye mwabishimye umwana bijyanye ibyo mwagaye nabyo turabibona ariko se basimuza n'icyo kibondo tukiramutse ubundi dukomeze dutahe kuko kuva mu rugo tudabonye umwana
kuko nicyo gikorwa cyari kituza. Umwana wanjye asinzira satana akabyuka saa 10. Nago byakunda rero ko namubyutse ngo nuko mwaje. Asi mama safa sinumvaga mukanya y'imbaragira. Ariko noneho mwagendanye n'abataramakuru n'abashinzwe kumenya ko hano hari abarira n'abasika. Ariko numva gashobora kuba wenda yiciye numvise. Ntabwo ibyo bikure badafi, sibyo? Ntabwo ibyo biri mu byakugenzaga hano. Mwana wanjye agize uko areshya sha. None se gakuri ko akangutse muzane mu muhibere. Ndakurinda ku rwembe wanjye geraho. Wantumbuye ndi kubwiye ngo uze kumena amabanga y'urugo hano. Ko kameze n'urutwe rubimbeze. Se mabuja hari ibanga menye ko mvuze ko gakura kangutse ngo muzane hari ibanga menye. Kandi akakubwire manu icyo sigaje hano ukumene ku rugo rutwe. Ko kameze. Yego ko mwana mwana Yesu we mabuja ko mwarakaye. Sibaho ngaho. None se muzane. Manu mva hejuru. Va hejuru se tumu kujya mu gikari. Guma aho ngaho icara. Mwiriwe. Muraho papa Safa. Ariko nkubaze wa mugore. N'ubu mwana wabyaye ntago uramwakira. Ngo kagize gate. Gakure. Ubureho wagiye muri rubanda ngo ugiye gushaka inzego ziragenda zibyiganiramo zibyiganiramo. Wakwakiriye ko ari uriya wabyaye nanjye ko namwakiriye. Kuba afite ubugufi bukabije niyo mpamvu ugomba kumutuka. Uzi ko ayo mazina atemewe. Nzongera kumva nawe uri kwita uriya mwana ngo. Uvuze ngo gake. Nzakwereka aho ujya gukuruza umunwa hariya. Uranyumva neza? Niko sema, urasambanye ntibaraha arya ashanga kubyara ureshya na Telesifore. Imana mwari mwagiye se umugambi. None abantu baraza kuguhemba ngo bahembeye mu bitaro. Bande bahembeye mu bitaro. Are musaza we yarahageze. Kwa mama we barahageze. Izindi nshuti ufite zitari zinizi. None kubera umwana afite ubugufi bukabije utiniga kuri utini iki byose utina uhemba bahembeya hanyuma sa ni butakiraga ibigajya ngo wakira ayo mazi n'ibyo bigori ushikoye ku nkoko uyishikoraho iki byose yubyanga bakabisubizayo uriya mwana uramuzizi iki uzazavama iki ese usibye ko nibe nangera Ubu wawureshya ute? Nawe bajya bakwita gacagata nzira. Rewe. Mano, kuva uyu munsi noneho, umwana wanjye mukuru yitwa nde? Yitwa Safa. Yitwa Safa. Uriya bambyariye yitwa Vrema. Umwana wanjye yitwa nde? Vrema nzongera kumva unyitira umwana ngo gakure nubwo atari uwanjye ariko ngenda mwakira uzazavama iki niba Imana iguhaye ko wakira uziko nuko akira uruhinja buriya hagenda wowe agasigara umwana ko atigeze kwandikira ati samba numbyare yigeze kwandikira ati samba numbyare mwana aravutse ute na uhemba arasinziriye heto baba basuriye kwa muganga nibo abo bantu bazanye izo pampex si byongera mu bindi ukora iki gituma ubona izindugura kwa zareka yicaye n'ubu fanta handi aba minimije baramutetesheje none wanywe igikoma umuceri ni basumata ariko mana ye None tubishyira didasi. No ubwo mbazanira umwana. Wumvise ko umwana yitwa nde? Umwana yitwa Vrema boss. Vrema. Vrema. Yitwa Vrema. Urumva? Kandi umenye kuri ya mwana niba ngiye mwemera. Ni boss wawe. Ni boss wawe. Umusuzugura unsuzugura. Wabyumvise? Usibye ko atari nanjye njyenyine. Iryo zina. Mu mategeko.
zana umwana abantu baririmbe tuje kuvuza impundu Zena Susan umwana Ah,